Meriwe neza, ikiganiro kigufi metamorphose ya esprit, uko umuntu agenda ahinduka asanga ubwigenge. Nietzsche atubwira yuko umuntu atangira ameze nk'ingamiya. Fata kwa kundi uvukira mu idini, icyo bakubwiye cyose wumva ari cyo, zana irindi tegeko ry'Imana, irya kiliziya, iry'idini, irya caci, byose nubahirize. Ukarwana nabyo, wagera hagati bikanga. Ariko aho ngaho utangira ni a camel, the spirit of a camel, like the stage of a camel. Uba umeze nka kamo cyangwa nk'ingamiya yikorera imizigo. Ubwa kabiri rero umera nk'intare. Iyo umaze kumera nk'intare n'ahandi ubu birwanya byose wenda. Harimo n'abatagera naho ngaho bakaguma hambere. Ariko ukoze urutambwe rwa kabiri, the second stage is the lion stage. Umera nk'intare, noneho icyo ubonye cyose bakubwira ukacyanga, ukiyopoza. Nietzsche arakubwira ati nubwo wiyopoza ntuzibeshye yuko kwanga ibintu ayo mategeko yose ari ukuba free. Ntago uba uri free, kuko uba wipositioninze kuri cya kintu cyo hanze yawe nanone. Ariko noneho akavuga ngo the last stage ni ukuba a child. The last stage ni ukuba umwana. Noneho ni ukuvuga umwana, ni ukuvuga ko we uhobera ubuzima, atari ukubaho uhangana, atari no kubaho ugize ute wikorera imizigo ya environment. Uba uri muri stage ya creativity. Nicyo twashatse kuvuga muri cya kiganiro tutagaragaragamo umwanya. Murakoze, mugire igicamunsi cyiza kandi munogerwe n'ubuzima. Uyu rero Nietzsche urumva twamuhuzaga na dispenser, ukwereka uti hari ibikomere byo mu bwana byo wemeye wibwira kuri iki cyangwa kiriya, witwara ukuntu urespondinga kuri environment bikakuberamo trauma. Ariko ibyo ngibyo uba umeze nk'aho uri muri survival. Iyo urenze survival rero ukajya muri creation mode, nibwo uba umeze neza, ushobora kuzura. Ubu ni dispenser. Muri survival mode uba ushaka gufightinga cyangwa guhunga, to fight or to run away. Ariko ibyo ngibyo byose biba bigukomeretsa cyangwa bituma ubaho utuzuye, ubaho wuzuye iyo uri muri creativity. Urumva Dr. Joe Dispenza aba ahuye neza na Nietzsche, aho akwereka yuko kubaho nk'umwana aribwo uba ugize ute, uri muri stage ya creativity, uhobera ubuzima uko buri. Amour fati, l'amour du destin, to love life as it is. Murakoze rero, mugire umunsi mwiza.